Imirasire TV isoko y'ibyishimo. Nashakaga kubasaba mbabwira kwihangana kubera ko inkuru urukundo nyarukundo iri kugitinda ukuntu, ariko ikibazo nta kindi ni uko tuyikora turi babiri, rero undi tuyikorana kubera ibindi bibazo byo ku ruhande ntabwo akunda kuba ahari. Ni ukuri bityo mujye mutwihanganira rwose, buri uko ibonetse tuzajya tuyibagezaho. Ni ukuri murakoze kubinyemerera. Ibyo byose nabitekerejeho gutyo ntabishidikanyaho nyuma yo guhuza imboni n'uwo muntu mpagaze imbere, ngatungurwa no gusanga ari Robi wanyakiriye muri iyo kampinsi. Umunsi wa mbere nza gutangira akanyereka aho ntanga ibyangombwa kugeza ngejeje ku ishuri ngomba kwigamo, nyuma akemera kunyakira muri ghetto abanamo na Wiremuzi, ariko tukaba twaraje gutandukana nabi nyuma yuko bamunteranijeho banshinja kumuca inyuma ku mukunzi we Stimera, bikarangira banashwanye kubera kumvira amabwire yo kuduteranya. Nkimara kubona Roba mpagaze imbere ampanze amaso ubudahumbya, narushijeho guhangayika nibaza uko mbyitwaramo. Robi nagerageza kumbangamira andwanya n'ineza yangiriye kuva nakwinjira muri Harmony University, kuko nabonaga atari amahoro amugenza aho ngaho. By'akarusho akaba yari yahereye karatugendaho ncungira hafi ngo ntaza kumucika. Ibyo nkibyibazaho gutyo numvise Robi yitsa umutima, mpita nikanga ntekereza ko agiye kumbwira amagambo akomeye kurusha inyundo. Amatwi ndayamufungurira cyane ngo numva amagambo mabi y'ikimena mutwe agiye kumbwira, kuko twatandukanye nta magambo ankura mu buzima bwe ambwiye nyuma yo kuva i Heburoni, ngasanga ibintu byanjye byose barabisohoye mu nzu babijugunya hanze, Adela akabitwara. Koko nkuko nategerezanyije amatsiko menshi amagambo Robi yagiye kumbwirira imbere ya Hodari, yahise aterura avuga ati inkoko zatojwe gutinya gaca, ariko ntizitinye umworozi wazo, kandi ari we mubi kurusha agaca kubera ko ari we uzigurisha cyangwa se uzibaga akazirya. Impamvu ntangije ayo magambo nuko ari byo nahuye nabyo ncukwa n'inshuti yanjye magara Wiremuzi ko wajuje kuntwara umukunzi wanjye Stimera, kandi mu by'ukuri ari we wahoraga mujya mu matwi kuva kera ashaka kumugusha mu mutego wo kunca inyuma, ariko Stimera akamubera ibamba nubwo yabimpishaga yanga kunteranya n'uwo nita inshuti magara. Ariko amabara naje kuyamenya ubwo we n'umukunzi we Morana bafatanyaga kunjya mu matwi bambwira ko wanciye inyuma ku mukunzi wanjye. Nkabyemera ntabishidikanyijeho nanjye igisobanuro byose Stimera yashakaga kumpa. Muri make namwimye amatwi, ndetse nawe Neko duhita ducana uwaka mbanje kukwima amatwi, nubwo ntahisemo kubiguhora ngo nkwirukane bikarangira mbwiwe ko waje kwiyirukana. Ubwo rimwe natahaga ngasanga ibintu byawe byose bitagihari, Wiremuzi akambwira ko umutima waguciriye ubanza kubw'ubuhemu wangiriye unca inyuma ku mukunzi wanjye Stimera ugahitamo kugenda. Nanjye mbyemera gutya, ariko kubaho ntafite umukunzi wanjye Stimera byankize mu bwigunge budasanzwe. Nakwibuka ko ari wowe mbarutso yo gutandukana nawe nkumva nkwanze urunuka cyane, ariko uko narushagaho kukwanga niko nakubazwaga cyane n'ingeri zitandukanye, kuva kuri muramukazi wanjye Darinera, umukobwa wa nyiri igipangu Shiyera, ndetse n'abakobwa twigana, bikarangira mbuze icyo mbasubiza, ahubwo nkarushaho kwisanga mu bwigunge. Aho Darinera yanyirukanye ngo nzagaruke mu kabari ke ari uko turi kumwe, adasize kuncyurira ngo niba ntarashobokanye nawe nk'umusore yabonye utari ibiri hanze, ndetse udasamara nk'insoresore z'iyi minsi, bisobanuye ko ari njye udashobotse. Noneho na Wiremuzi akarushaho kunyicaho no kunyihunza. Namubaza impamvu akansubiza ko muri no minsi ahuze cyane. Namubaza icyo ahugiyeho akambaza niba ndi umupolisi uri mu iperereza. Nkabura icyo ndenzaho ngatuza, gusa nyuma yaho Morana yantumyeho anganyira ambwira uburyo kuba umunyamazimwe byankize kure y'abantu, no gusebanya ko bimubyarira umuvumo wo kuba nyakamwe, kuko kuva yasebya Adela amuteranya n'abantu bose nta mahoro byamuzaniye, ahubwo Adela bikamubyarira imigisha n'amahoro kurushaho, kandi ari byo abashaka kumwambura amusebye. Na Wiremuzi bafatanije guhemukira Adela, akaba yaramujugunye byeruye amubwira ko yabonye undi mukunzi mwiza kumurusha. Icyo bapfanaga ari ugushyira hasi Adela, none byaranze, kuko ahubwo uko bageragezaga kumushyira hasi niko yarushijeho kuzamuka mu ntera. Ndetse n'inshuti rukumbi yari afite Stimera nayo nyuma yo kuyinteranya aho yibeshyera afatanije na Wiremuzi akaba yarayihombye burundu. Byatumye abantu bose anyuzeho bamuryanira inzara, n'abasanze bagana bakamwihunza bamubwira ko bamubona nk'umuriro w'itanura, ku buryo wegereye gati birimo ibyawo byagutwika. Bityo ntabwo bashaka ko abakongeza nk'uko yakongeje Adela na Stimera, akabatera kuririra mu myotsi y'umuriro wanjye. None ubwo buzima bwo kubaho mu kinyoma abirambiwe,
cyane ariyo mpamvu aje kumbwira ukuri k'umukunzi wanjye Stimera n'inshuti yanjye Neko yababeshyeye abitumwe na Wiremuzi kugira ngo dushwane burundu, bityo ngende nsubirane na Stimera ndetse mumusabira imbabazi bongere basubirane nk'inshuti, yongera ajya amufasha mu masomo nk'uko byahoze, dore ko kuva yaduteranya amasomo yamunaniye burundu kuko yabaye nk'umwambi waka ugamije gutwika inkwi, bikarangira nawe ubwayo witwitse ugahinduka umuyonga. None nawe yakongeje umuriro w'urwango mu bandi, birangira nawe umutwitse ahinduka ivu mbere yabo yatwikishije ururimi rwe. Morana yamaze kumbwira akagambane ke na Wiremuzi numva ntashywe n'agahinda, nicuza impamvu nihutiye kumva amabwire nkitesha umukunzi w'indahemuka n'inshuti y'indakemwa. Kuva ubwo mbaho niyanze mbona ko nta mahirwe yo kuzasubirana nzongera kugira. Mu gukurikirana byose nza kumenya ko burya Wiremuzi ari we wasohoye ibintu byawe hanze abijugunyiye Adera, wari warakuburiye irengero kimwe natwe. Kuva ubwo mpita nshwana na Wiremuzi byeruye njya gukodesha ahandi hantu, sigara nshaka inzira nzanyuramo nza kubasaba imbabazi wowe na Stimera, ariko nakwibuka uburyo nabihenuyeho n'amagambo mabi nababwiye nkumva ntabona aho mbera mbahagarara imbere, ariko nkarushaho gutahwa n'agahinda kubwo kuba narumviye ikinyoma nkihunza ukuri. Rero mu kanya bya bindi byo kubura inyakamwe narambiwe kuryama muri ghetto, mpitamo kuza muri campus ngo nze ndeba abakina mu buryo bwo gucuma amasaha. Mu kugera ku kibuga cya football nsanga nimwe Wiremuzi ari gukinira, nibutse inzigo dufitanye mpita nzamuka ngana ku kibuga cya basket, nkomeza kwirebera abakina, nyuma mbona havuye y'umukobwa wa Principal Stenberg araranganya amaso, bigaragara ko hari uwari gushaka bari bafitanye gahunda. Birarenga muhamagara no kuri telefone ariko aramubura. Hashize akanya aratuza nawe asigara areba abakina nkanjye. Nyuma y'umwanya munini cyane mbona havuye y'umusore utagaragara isura ava yasatira umukobwa wa Principal, amugezeho amukomaho kwitegereza neza, mbona bigize nk'abataziranye ndetse badafitanye na gahunda. Ibyo muko byibazaho nibwo nitegereje uwo musore neza, ntungurwa no gusanga ari wowe wahoze ari inshuti yanjye Neko. Kuva ubwo mpita mbyiyumvamo ko ariyo mahirwe y'imboneka rimwe yo kugusaba imbabazi ukazamfasha no kwiyunga na Stimera, aribwo nabakurikiranye aho mwagiye gukinira tennis. Nyuma muyisoje ndabakurikirana ntegereje icyuho gito nkubona uri wenyine nkakwikubita imbere ngusaba imbabazi, ariko nareba nkabona mudateze gutandukana ahubwo mbona ushobora kuncika. Aribwo mbonyemo hagarutse ngafata umwanzuro wo kuza ngatanguranwa nkamena ikibyimba kiri mu mutima wanjye, ntitaye ko uwo mukobwa wa Principal byumva. Bityo impamvu mpagaze imbere yawe muri ubu buryo nagira ngo unyemerere uzampa umwanya twicare tuganire ngusaba imbabazi, nibishoboka uzamfasha umpuze na Stimera mbasabira imbabazi hamwe ko bw'icyaha n'urubwa nabateye bitewe no kumva amabwire. Rero niba ubyemeye wampereza ikiganza nkagihamya yuko ubyemeye, ubundi nkabareka mugakomeza gahunda zanyu nari mbavangiye. Robi yamaze kumbwira gutya mpereza ikiganza nanjye nk'umuntu utaremereza ibintu mu nzika, namuhereje ikiganza mubwira ko kwibeshya bibaho, ikibazo ari ukwihagararaho mu mafuti. Bityo iyo uciye bugufi ukemera ikosa ukarisabira imbabazi uhita umera nkaho ntaryo wigeze ukora. Bityo yumve ko no kuva mbere nta kibazo nigeze mugiraho uretse kumugendera kure kubera ko atarankeneye mu buzima bwe. Naho ineza ye n'uburyo yamfashije cyane ntabwo natinyuka kubyirengagiza ngo mushyire kure yanjye, kuko n'ubundi nahoraga nsengera ko ukuri kwazajya ahagaragara akabona ko nigeze nifuza cyangwa ngo ngerageze kumuca inyuma nk'uko abanyamazimwe bazimuye. Nungamo mubwira ko ubutaha yazajya yemera guha umuntu umwanya wo kwisobanura no kumutega amatwi, kuko iyo umwimye umwanya ukanga no kumutega amatwi ni wowe ubwawe umwambuye umwambaro w'ukuri yari yambaye ukamwambika ikinyoma. Namaze kubwira Robi gutyo anyikiriza ambwira ko ingaruka zo kwanga kudutega amatwi ari we zagezeho, yisanga mu butayu wenyine. Nanjye musubiza ko natwe byatugizeho ingaruka, kubera ko kubaho ukuri kukurimo kwarapfukiranwe uba umeze nk'uri kurohama mu nyanja ukagenda ubura umwuka uhumeka. Nawe ansubiza ko iryo kosa atazaryongera, kuko niyo yaba abizi neza ko ari ikinyoma ariko ubwirwa azagitega amatwi, kubera ko bizamuha ibimenyetso byuzuye n'andi makuru yisumbuyeho kuberenze kuri icyo kinyoma. Robi yamaze kumbwira gutya nsaba ko namuha nimero yanjye akatureka tugakomeza gahunda yacu amaze kurogoya. Mu gutungurwa kwinshi mubaza uburyo adafite nimero yanjye, anyisegura hambwira ko uburyo yangiriye urwango rukomeye yahise ayisiba. Nanjye musubiza ko iyo nkiyifite bityo nzamwihamagarira. Nawe ansaba nyinginga kubizirikana cyane, ubundi nge naho dara dusezeraho. Robi yamukimara kugenda nahise mbona ikosa twari tugiye gukora twinjira ahantu hafunganye mu biro bya Principal, kuko uburyo Robi yarakomeje kudukurikirana tutabizi.
Birashoboka ko hari abandi bakomeje kudukurikirana tutabizi, bityo twinjiye mu biro bya principal tukifungiranamo twahita tuzengurukwa ku buryo ntaho gucikira naba mfite, kubera uburyo ibyo biro biri hejuru ku magorofa, keretse mpisemo kwiyahura nciye mu idirishya. Ibyo namaze kubitekereza no kubisesengura gutyo mpita nsaba Odari ko ibyo kuganira twazabitegura undi mwanya, kuko ibikoba binkunze bimbwira ko dushobora kuba turi gukurikiranwa. Nabo nsubiza ko ndeka kuba awanyamunyabyaha uba wikeka ko yakurikiwe akiruka ntawe umwirutseho. Nanjye mpita musubiza ko hatabayeho kugira amakenga, uwo muntu bubayeho ahunga cyangwa yihisha yaba yarafashwe kera, bityo niyo mpamvu ubuzima bwanjye bwibera mu makenga gusa. Namaze kubwira Odari gutyo nungamo mubaza niba yaje n'imodoka ye, ansubiza ko yaje na moto ngo hatagira abamukurikirana. Ibyo nkimara kubyumva numvise ngomba kumucyura kugeza mugejeje iwabo, ngo hatagira abamushimuta bakaza kumuhata ibibazo by'uwo ndiwe, cyangwa hakagira abandi bagira n'abahura nabo muri iryo joro nk'uko n'abayobozi babimubwiyeho bamwibutsa ko nta cyiza cy'ijoro. Ibyo namaze kubitekerezaho gutyo mfata Odari ukuboko duterana intambwe tugana mu nzira idusohora muri campus. Muri uko guterana intambwe nkabona abashaka kugenda anyiyegamijeho byo kunyishingikirizaho. Mubajije ikibazo afite ansubizanya kudidimanga kwinshi ko yumva ananiwe cyane kubw'umukino w'ishiraniro tumaze gukina. Nanjye mu kumworohereza nzamura ukuboko tugenda mufashe ku rutugu kugeza dusohotse muri campus. Dukomeza kugenda duterana intambwe tuganira mu magambo make, kubera uburyo Odari yavugaga aca amagambo kabiri ndetse yuzuye n'igihunga cyinshi. Kuri njyewe numva ko ahangayikishijwe n'impungenge n'amakenga amaze kumubwiraho, maze mu kumugerageza gushaka ikintu kiduhugiraho nkamwibagiza ibyo bihe turimo by'amakenga, mpita mwibutsa uburyo namwahagije muri tennis kandi ari igitangaza mu ruhando mpuzamahanga. Odari nawe mu kunseka kwinshi nsubiza ko ari we wa mbere yerekeye akemera kwitsindishwa ampa n'amanota y'ubuntu ngo umukino utinde bituma uryoha. Buri icyo yashaka yari kuntsinda amaseti 3-0 kandi buri seti akayintsinda ku manota 6-0. Odari yamaze kumbwira gutyo muhakanya mubwira ko ibyo avuga ari urwitwazo rwo kwiyemera, kuko kuri njye w'umukino wanjyanamo wose twahangana bikomeye. Nawe nsubiza ko niba mpakanye ibyo avuga dushyireho intego maze azabimpamirize kuri uriya mukino wo kwishyura twasabwe n'abafana. Ako kanya duhita duhuza intoki z'uduhera mu buryo bwo gutega, dutangira gushyiraho n'intego ku muntu uzatsindwa. Ambajije icyo nzamusaba nimutsinda ndagishaka ndakibura burundu, ngeze aho mpita mubwira ko nimutsinda azanyereka umukunzi we. Nanjye mubaza icyo azansaba nantsinda. Mu kubanza kubitekerezaho cyane yabuze uburyo abivugamo, yansabye ko nzamuhobera nkamuha akadomo ku munwa. Mu kwikanga mpita mubaza niba umukunzi we atazamufuhira, nawe mu kubanza kwitsa umutima ahita nsubiza ko atamufuhira kuko nta muntu wifuhira. Odari yamaze kuvuga gutyo ndikanga ndetse njya mu rujijo rw'icyo ashatse kuvuga. Nkimubajije ansubiza ko icyo avuze kivuze mu rurimi rwacu gakondo, keretse niba ndi umunyamahanga nkaba nkeneye ko ansemurira. Ibyo mu kubyumva mpita nsobanukirwa neza ko avuze ko umukunzi we ari uzabamuha akadomo nyirizina ku buryo atakwifuhira. Ubwo bisobanuye ko nta kwifuhira. Ako kanya mubaza niba ibyo avuze akomeje cyangwa niba yikinira, ahita higima ambwira ko mbifata uko nshaka, cyane ko n'ubundi abona ntacyo mba nitayeho ngo mbashe no kubona aho amarangamutima yashingiye. Yungama nsaba kurekana no kubitindaho, ngasigara nitegura uburyo nzamuha akadomo amaze kuntsinda. Muri ako kanya imitima imbana myinshi, nibaza noneho uburyo ibya Odari nzabitwara, mu gihe n'ibya Angelo, Salome na Adela nabyo bitanyoroheye, dore ko nawe mfiteho amabanga akomeye. Mbese muri make akaba ari muri bake babonye isura yanjye mbona nkubone. Muri ako kanya numvise amayira mbanye menshi, mbura n'imbaraga zo guhita musaba kwikuramo ayo marangamutima mfitiye, kubera gutinya icyemezo yahita bifatiraho nk'umuntu mfiteho amabanga akomeye cyane, by'umwihariko uburyo mperutse gutigisa isi yose kurusha umutingito. Kubera ko mbizi neza kenshi abantu binjiwemo n'amarangamutima y'urukundo usanga batekereza nyuma yo gukora, bityo na Odari ashobora gukora ibikorwa cyangwa gufata ibyemezo runaka kubera amarangamutima y'urukundo, akabona kubitekerezaho no kubyicuza amazi yarenze inkombe, mbese akibuka kubikosora nta garuriro. Ibyo namaze kubitekerezaho gutyo nsigara nshaka uburyo nkwepa ikizatuma mpigura intego yo guha Odari akadomo. Nsanga nta kindi uretse kumutsinda, ariko nabwo nsanga kumutsinda nabwo yazahita higura intego yanjye,
anyereka umukunzi wari we njyewe imbere y'imbaga y'abafana na Adele. Mbonye ntaho nacikira Odari hagati yo gutsindwa cyangwa gutsinda umukino dufitanye, mpitamo kuzakwepa uwo mukino, ariko nabwo nsanga yazantera mpaka bisobanuye ko naba natsinzwe. Mpita mfata umwanzuro wo kumusaba ko yanyemerera ngahindura icyo nzamusaba nimutsinda. Ahita nsubiza ko n'ubundi ndi kurutwa n'ubusa kuko ntateze kuzamutsinda. Nuko mpita mubwira ko nimutsinda azahita anyemerera kuba inshuti yanjye magara. Nawe nsubiza ko n'ubundi dusanzwe turi inshuti, bityo ntingire impungenge ko azantsinda ntitube inshuti. Kuri njyewe numva impande zose nsa nkaho ndi mu mutego we ntashobora gucika. Mpita musaba ko dufata moto nkamugeze wabo, nawe ahita nsaba ko tubanza kwemeza umunsi w'umukino uzaberaho. Nsubiza ko twazawukina ku munsi mukuru w'abagore. Nawe ahita abyishimira cyane, ambwira ko bihuriranye neza ku buryo azerekana ko n'igitsina gore gishoboye, bityo kubw'iyo mpamvu azabwira papa we Steinberg atumire n'abanyacyubahiro biganjemo abagore. Ndetse yungamo ansaba gukaza imyitozo ngo azansinde bigoranye, ku buryo abazaba bareba umukino bazaryoherwa. Nanjye mwikiriza musaba kurekera kubyina mbere y'umuziki agategereza ifirimbi ya nyuma. Mbonye agiye kugira icyo arenzaho, mpita mushyira urutoki ku munwa musaba kureka ibikorwa bikazivugira. Nuko dusatira moto aho ziparitse tuzicaraho, tubwira abamotari amerekezo twerekejemo. Nyuma y'umwanya muto zari ziparitse ku gipangu cy'iwabo wa Odari turishyura. Abamotari badusiga aho ngaho, Odari avayo ansanga ngezeho ambaza igikurikira. Musubiza ko agiye kwinjira iwabo, nanjye ngahindukira ngana ku icumbi ryanjye. Mu gutungurwa kwinshi ambaza uburyo nari mfite gahunda yo gusubirayo, nkaba nemereye abamotari ko bansiga. Nanjye musubiza ko ntashakaga ko bamenya amerekezo ntahamo, kandi gutega indi moto ntaho bitaniye nuko bari kunsubizayo. Namaze kubwira Odari gutyo musaba kwinjira indani mu gipangu, nkabona kuva aho ngaho. Nawe atera intambwe agenda gisoba nyuma, ubona agenda adashaka. Hashize akanya akigera ku muryango w'igipangu, mu mwanya wo guhindukira ngo akomange bamukingurire yinjire, ahita agaruka yiruka cyane, angezeho ahita ngwamo ampoberana ubwuzu bwinshi, ndambitse umusaya mu gituza. Asigara yitsa umutima wusuhuza adasize kwiruhutsa. Hashize akanya aterura avuga ati Neko, ntabwo nzi uburyo nasobanura ibindimo, gusa kuva nakubona uko havagaho umunsi umwe hajyaho undi, niko narushagaho kugutekerezaho cyane mu ishusho no mu mboni z'urukundo. Nsigara mpuza ubutatu bw'urukundo, ari bwo gukunda, gukundwa, gukundana, byose nkabijyanisha ngendeye kuri wowe. Nsanga gukunda umuntu gusa ntacyo biba bivuze, kuko nahoraga ntekereza uburibwe nagira ngo ukunda wowe utankunda. Nsenguye ingingo ya kabiri ariyo gukundwa, nsanga byibuzeyo hari icyo yabivuze kuri njyewe, kuko kuri iyi si twese twifuza gukundwa mbere yo gukunda, kuko urukundo dukundwa nirwo rudukurikira rukadukururira gukunda abo badukunda. Bityo mu gutekereza gukundwa nawe numva byaba ari ikintu cya mbere mu buzima cyaba kinejeje. Ingingo ya gatatu nibajijeho ni ugukundana, mbese irimo gukunda no gukundwa. Aha niho nahise nsanga nta kiza nkabyo kandi nta cyabisumba, kuko abantu babiri bahuye bombi bakundana baba bafite byose, ku buryo nta uvunika cyangwa ngo avunishe undi mu rukundo, nk'uko usanga ukunda avunika ashaka gukundwa, naho ukundwa avunisha umukunda adasize kumugaraguza agati. Mu by'ukuri ushobora kwibaza izi ntekerezo nakwita z'ubusazi nakugizeho, ariko igisubizo cyabyo ni uko ngukunda. Neko, kuva nakubona ikintu gifite aho gihuriye n'urukundo nicyo nitaho gusa. Kuva ku ndirimbo z'urukundo, amakinamico, amafilime y'urukundo, ku buryo n'utunyoni dukundana natwo nita ku mikino yatwo, ntugereranya nanjye nawe, nkaduhuza n'ibyifuzo n'inzozi z'urukundo ngufiteho. Mu by'ukuri ibyiyumviro by'urukundo nkugirira bigenda bikura umunsi ku munsi nk'ikimera bahinze mu butaka bufumbiye neza kandi buhorana ikirere gihehereye. Ngahora nifuza amahirwe yo kukugira nk'umuntu wa hafi yanjye ubuziraherezo. Neko, ni ukuri ndagukunda cyane, kandi niteguye gukora icyo ari cyo cyose kizatuma nkugira nkakwiharira by'iteka. Rwose ndashaka guharana nawe no kubana nawe ubuziraherezo, kuko nta kintu na kimwe kuri iyi si cyabasha gukurura umutima wanjye ngo kigusimbure. Nagukunze mu bihe byashize, n'ubu ndagukunda kandi nzagukunda urudashira. Odari yamaze kumbwira gutyo, muri njyewe naheranwe n'ibitekerezo by'iyo mitwaro y'urukundo rw'abakobwa ikomeza kwiyongera umunsi ku munsi, ari nako nibaza icyo musubiza mu buryo muhakaniramo. Muri uko kubunza umutima no guheranwa n'ibitekerezo, Odari yubuye umutwe ampanga amaso ubudahumbya mu ndoro yuje guhangayika kwinshi. Kureba mbona amarira atembera ku isura ye nziza,
biba ngombwa ko nzamura amaboko mufatisha ibiganza ku misaya ye yombi, ntangira kumuhanagura amarira nkoresheje ibikumwe byombi. Maze kuyamuhanagura nitsa umutima gato ntazi icyo ngiye kumubwira, maze kwitsa umutima mu gihe nkigorora ijwi neza ntazi icyo ngiye kuvuga. Ibintu nakwita nk'amahirwe, urugi rw'igipangu cyabo rwarafungutse, twembi dushigukira hejuru. Mpita ndekura Wodari arahindukira, twembi amaso tuyahanga ku muryango kureba, tubona hasohotse papa we Stenberg. Ako kanya Wodari ahita atangira kwiyumanganya ngo papa we atamenya ibihe twarimo. Nuko Principal mu kuva yaza tubaza impamvu twaheze inyuma y'igipangu, yungama tubaza niba twabonye kuganirira hanze muri iryo joro ari byo biduhesha icyubahiro. Mpita musubiza ko asanze nari ndimo gusezera, nawe nsubiza ko atanyirukanye bityo ahubwo ampaye ikaze mu rugo. Nanjye muhakanira mubwira ko nzabasura nabiteguye kuko nari mperekeje Wodari. Nawe ambaza niba nizeye umutekano wanjye, musubiza ko ahubwo ninjiye mu gipangu aribwo naba nitanze, kuko abashobora kuba badukurikiye bahita bavumbura ko hari byinshi tuziranyeho. Namaze kubwira Principal wanjye gutyo nsezera kuri Wodari, mvaho nihuta mbasiga bahagaze aho ngaho. Ngeze imbere gato mfata moto nsaba motari kunjyana mu cyerekezo cy'iwabo wa Angelo, ngira ngo niba hari abankurikiranye nzabacikire mu gipangu cyabo kubera ko ari cyo nzi imiterere yacyo n'abantu babamo. Ngenda ntekereza ku magambo Wodari amaze kumbwira, nkaba njyanye umwenda w'igisubizo. Muri ako kanya mpita mfata umwanzuro ko igisubizo nzakimuha nyuma y'umukino tuzakina, maze kumutsinda nkamusaba kumbera inshuti, mpita mwereka Adela nk'umukunzi wanjye, kuko nta wundi mukobwa niteguye kongera mu mubare wabo nzatera amarira y'igihe kirekire, kuko Angelo, Salome na Adela bahagije. Nyuma y'umwanya utari muto twageze wabo wa Angelo ndishyura. Ubundi nsatira icyo gipangu nkigezeho mbanza gucunga impande zose ko ntawe umbona. Mpita nkizamuka ngeze hejuru ndasimbuka ngo indani mu busitani bwiza bwari aho. Ubundi mvayo nyonyomba ndagenda nitsimba inyuma y'inzu Salome n'umuryango we babagamo. Nsigara nteze amatwi niba hari nyir'urugo batararyama, ariko numva hatuje ntawe ukoma. Nsigara nteze amatwi niba nta bankurikiranye ngo nongere nsimbuke igipangu ncike. Numvise nta kika ngo gihari ndongera nzamuka igipangu. Ngeze hejuru ndasimbuka ngo inyuma nisanga hagati y'ibipangu bitondekanye, nuko ngenda nyura hagati yabyo ntazi iyo nerekeza. Nyuma y'umwanya munini mpingukira mu wundi muhanda, mpita ntega moto byihuse nsaba motari kungeza kuri Harmony Hospital. Nyuma y'urugendo rurerure cyane twaje kugera hepfo ya Harmony Hospital, musaba kunsigaho ndamwishyura. Ahita ahindukiza moto byihuse, nanjye nkora urugendo rw'amaguru nerekeza muri karitsiye ntuyemo. Bidatinze nisanze ku gipangu ntuyemo, ndafungura ndinjira ndongera ndafunga nkomeza santira geto yanjye. Nyigezeho ndafungura ndinjira mpita nkuramo byose njya muri douche. Mvuyeyo nambara utwenda tworohereje nirambika ku buriri mpita nsinzira, nongera gukanguka bwakeye kare. Nihutira gufata telefone kureba nsanga Adela na Carolina bambuze. Ndebye inshuro n'amasaha bamburiyeho aba aribwo nibuka ko nagiye guhura na Wodari nsize telefone. Ako kanya nahise mpera kuri Adela kuko ari we wari ukeneye amakuru yihutirwa kuri murumuna we Diera n'uburyo nagejeje Salome ku ishuri. Mu kunyitaba vuba numva yiruhukije ambwira ko yarahangayikiye ko hari ikintu kibi cyambayeho. Nanjye mwisoguraho ko nagiye muri siporo nkibagirwa ngasiga telefone. N'igihe ntahiye ngahita ngwa agacuho ntarebye kuri telefone. Nawe anyisegura ambwira ko ejo namuhamagaye arimo kwakira umukozi mama we yarazanye uzajya yita kuri Beri wacu. Nanjye musubiza nta kibazo, icy'ingenzi ko ari cyo yarahugiyeho. Ako kanya ahita mbaza niba Salome naramugejeje ku ishuri bakemera kumwakira. Mwikiriza mubwira ko ari cyo nari muhamagariye kuri telefone ngo Salome abimwibwirire. Nungamo mubwira ko na murumuna we Diera namubonye nkamuha amakuru ko mukuru we yabonetse akarekeraho guhangayika. Adela namusobanuriye iby'urugendo rwose kuva kwa Lieutenant Kentana na Antonella kugeza ubwo njye na Wodari mushiki wa Oriane twasohokaga muri kapisi, maze kumuha ubutumwa bwa Yes ashyira musaza we amenyeraho n'uburyo Robi yaje kunsaba imbabazi. Namaze gusobanurira Adela byose nawe ambwira ko icyo yampamagariraga cy'umwihariko ari ukumbwira ko Carolina bamuboneye inzu azajya acururizamo agatura imbere mu gikari cyayo, bityo bashakaga kumenya niba ari hafi akaba yiteguye bakaba bayimwishyuriye nta wundi urayimutanga, ariko bambuze bafata icyemezo cyo kuyishyura igitaraganya bakazirengera icyo gihombo. Adela yamaze kumbwira gutyo mpita nibuka inzozi narose z'uburyo Carolina bamuboneye inzu mbona birahuye. Adela mushimira cyane ku bw'icyo gikorwa cy'indashyikirwa bakoze.
nawe ambwira ko ishimwe rikwiye mama we Liberata kuko ariwe wabikoze atitangiriye itama, bityo akaba afitiye amatsiko uwo mubyeyi wanjye bagiye gufatanya kwita kuri Beri nk'umwuzukuru wabo, kuko yamusobanuriye ko bazashakira inzu ari umubyeyi wandeze nyuma yo kumusobanurira impamvu Lopez ari iwabo. Byatumye mama we Liberata abishyiramo ubushake bwinshi. Adela yamaze kunsobanurira byose mushimira cyane, mubwira ko Carolina hari bityo ngiye kumuvugisha mu kanya gato ndabamubagejejeho. Nawe mu kwiruhutsa kwinshi ambwira ko yarahangayikiye ko yaba yarisubiriye Modini nyuma yo kugera mu murwa mukuru wa Tekowa akatubura. Nanjye musubiza ko yahise atumenya akajya kuba acumbitse ku nshuti ye bakoranaga mu myaka 10 ihise. Nagira ngo mbamenyeshe ko dufite indi nkuru yitwa Icyobo cy'ubugwaneza twatangiye kubagezaho. Iyo nkuru urayisanga kuri channel yitwa Imirasire TV 2, akaba ariho yose izatambuka. Nanagusaba kugira uyu muhate twayishyizeho kugira ngo iboneke, wadufasha rwose ukajya kuyumva kuko uretse n'ibyo ni nziza. Linki iri hano hasi muri description, cyangwa se iki gice nikirangira urahita ubona Icyobo cy'ubugwaneza ukandeho uyumve, ntiwibagirwe no gukanda kuri subscribe kugira ngo iyo nkuru uzayikurikirane yose, ndetse n'izindi zizahanyura n'ubundi ninjye uzabuzihanyuza. Murakoze murakarama.